nizere ko mumeze neza, nanjye meze neza. Ndashima Imana cyane, nizere ko aho muri hose muri amahoro. Nanjye ndashima Imana cyane mu mutima wanjye ko ndi amahoro. Dushima Imana ko turi bazima, ndashima Imana ko twese turi bazima. Ndashima Imana ko wowe undeba uri muzima, ushima Imana cyane kuko hari benshi batakiriho, hari benshi batagihumeka. Ariko twe turacyariho, nta twire dutanga, na feza, na zahabu, si imirimo myiza, suko dukunda Imana kurusha abandi bose, ariko jewe nawe turacyariho, turacyahumeka, n'ubuntu Imana yatugiriye. So dushima Imana ko ikiturinze twese tukaba turi bazima. Rero uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ijambo ry'Imana rito mu minota mikeya. Ndagira ngo mbabwire yuko Imana idukunda, Imana itwitaho. Imana ni urukundo kandi ikunda abantu bayo. Birambwira ngo ntabwo izareka intore zayo zitakira ku manywa na ryari na nijoro. Rero uko utakira Imana, uko usenga Imana, uko ukomeza kuyikunda, uko uyitakambira, ndakwizeza yuko itazigera ikureka habe namba. Umunsi uzaba umwe, isaha izaba imwe, umunota uzaba umwe, Imana isubiza amasengesho yawe. Muri Bibiliya Danieli, Imana yaramuretse, marayika aherana ibisubizo bye iminsi myinshi. Ariko iravuga ngo ibisubizo byawe byaraje. Rero igihe cyawe nawe nikigera, ibisubizo byawe bizaza. Ibyo usengera, ibyo uhora wingingira, gutaka, kurira, amarira arimo azashira kubera Imana. So nagira ngo mbabwire yuko Imana iradukunda, kandi kuba ugihumeka nuko Imana igukunda, igufiteho umugambi mwiza kandi w'amahoro. Birambwira ngo izi ibyo yibwira kutugirira ni byiza, ntago ari ibibi, kugira ngo iturememo umutima ibyo tuzabona. So ndagira ngo nanjye dufatanye mu buntu bw'Imana, mu mbabazi z'Imana, uremo umutima mubwira yuko Imana itazakureka. Imana igukunda, Imana ni urukundo kandi ikunda abantu bayo. Ngo yita ku gusenga kw'abatagira shinge na rugero. Gute se we yakureka? Kandi wowe Imana yarakuzamuye, hari ubuhamya bwinshi, hari byinshi wakagendeho ukibuka ko Imana igira neza. Hari amashimwe menshi wigeze kugira mu gihe runaka, ntuyibagirwe rero ko hari ibyo Imana yigeze gukora, yewe ukanayishima. Rero na kino gihe ugezemo, tegereza amashimwe y'Imana azaza. Tegereza Imana, ntabwo yigeze kureka. Nawe oya y'Imana ku buzima bwawe nayo, oya y'Imana nayo pe. Ndagira ngo ubwire yuko Imana itazigera ikureka, itazigera ikwibagirwa. Imana ntabwo izakureka pe. Aho waba uri hose ukabona ubuzima birimo biranga, amafaranga yabuze, ugacika intege, inzozi zawe ntabwo zirimo kugeraho, ibyo upanga ntabwo birimo kugenda neza, ariko ndagira ngo mubwire ngo umunsi umwe, igihe kimwe, isaha y'Imana nigera, ibintu byose bizahinduka bishya. Haleluya! Ibintu byose bizahinduka bishya. Ubone amashimwe, Imana izakuremera amashimwe uko bizagenda kose. Amashimwe y'Imana azagaragara mu buzima bwawe uko bizagenda kose. Urukundo rw'Imana rurahari, amashimwe y'Imana azaza. Igihe twabonaga abantu barimo bashima tukagira ngo ni joke, ariko iyo Imana yakoze ibintu, ntabwo umutima wawe wakwemera guceceka, ntabwo bikunda. Rero ndakwizeza ko hari igihe kimwe umutima wawe utazakwemerera guceceka kubera ibyo Imana yakoze. Hari igihe amarangamutima yawe azazamuka kubera imirimo y'Imana yakoze ku buzima bwawe, kubera yuko wategereje utigeze urambirwa. Haleluya! Imana ishimwe, Imana ishimwe cyane. Hano muri Yesaya 60:15 ngo nubwo waretswe ukagwa, ntihabe hakiri ukikunyuramo, nzakurutisha ahandi nguhe ubwiza buhoraho n'ibyishimo by'ibihe byinshi. Kandi uzaronka n'amashereka y'amahanga, uzonka amabere y'abami. Nuko uzamenya yuko njyewe Uwiteka ndi umukiza wawe n'umucunguzi wawe, umunyembaraga wa Yakobo. Haleluya! Uzonka amashereka, uzonka amabere y'abami. Imana izakoherereza ingabo
aho utakeka ko ziri, izakohereza abakomeye mu buzima bwawe. Humura ntucike intege. Imana ni urukundo, ngo ntabwo izigera ikureka. Ngo waratawe ntabwo ukibukwa, ariko ngo Imana izongera ikunyureho. Birambwira ngo nakunyuzeho mbona wigaragura mu ivata, nawe ugeza korosa, nawe kugeza gukura ivata mu kanwa, ariko nkunyuzeho ndagukunda. Haleluya. Imana ntabwo izigera inyura kuri wowe, ntabwo izigera ikunyuraho, ntabwo izigera iguta, ntabwo izigera ikurekera mu bibazo, ntabwo izigera ikurekera mu bushomeri. Izagendana nawe mu bushomeri bwawe, izagendana nawe mu gutabwa kwawe, igendane nawe, ibane nawe. Haleluya. Izaguha ibyishimo, izagushimisha, izaguha indirimbo nshya, no mu bibazo uririmbe, kubera ko Imana ni urukundo. Ntabwo izigera ireka intore zayo ngo ziyitakira ku manywa na nijoro. Haleluya. Ufite imitwaro ikuremereye, ufite ibibazo, Imana ntabwo izakureka rero ngo ikurekere muri ibyo bibazo igute wenyine, ngo ntizakureka ngo wandagare. No. Nubwo abantu bazabona yuko wandagaye, nubwo abantu bazabona yuko bimeze gutya, ariko Imana izaba iri kumwe nawe. Umunsi umwe, isaha imwe, Imana izivanga mu byawe, ubuzima buhinduke, nawe ubona amashimwe. Izakuremera amashimwe mu buzima bwawe. Haleluya. Haleluya. Nizere ko hari umuntu turimo kuvugana nawe, nibura umwe wenyine kuri iyi tariki. Imana ihindura amateka, kuvana kuri zero ikakuzamura, ikakuzamura, ikakuzamura. Uko kuzamura ni nako izamura amashimwe yayo, niko icyubahiro cyayo kizamuka. Yo ntabwo izareka icyubahiro cyayo ngo kigume hasi, izakinyuza muri wowe, izigaragariza muri wowe, urukundo rwayo ruzagaragarira muri wowe, ineza yayo, imbabazi zayo zizagaragarira muri wowe. Wewe hindukira, uve mu byo urimo, uve mu byakubase, uve mu byakunaniye. Bwira Yesu arabishoboye, ashoboye gukuraho imbaraga zose za kamere. Wowe ibyo udashoboye, Imana irabishoboye. Rero ntugire ubwoba habe na gato, urukundo rw'Imana ruracyahari.